Radio umwe turi kuwa kane tariki mirongo itatu z'ukwezi kwa gatanu umwaka wa bibiri na makumyabiri na kane tukaba twinjiye muri studio za radio umwe nk'uko twabibasezeranyije nk'uko twari kumwe mbabwira ku biriya byegeranyo amabanga ya Paul Kagame na kiriya mashini yiwe aho twababwiraga ko bigiye kujya ku karubanda intandaro nteya yindi nk'uko nayo babwiye nti wica umuntu ukica umubiri ariko icyo twita ibitekerezo aba yaravuze aba yarateye muri rubanda ntabwo ushobora kubyica. Uyu munsi rero umuntu bita Ntwari William niwe ntandaro yubakiyeho fondasiyo igomba kuzasenya agatsiko, akaba ariyo fondasiyo turimo tubona ko igiye kubakirwaho rwose gushyira ku karubanda cyangwa guhananura ikinyoma cya Paul Kagame na kiriya mashini yiwe. Banyarwanda banyarwandakazi nk'uko tunari nababwiye ni ikiganiro twe twagiranye babwira nti muze gukurikirana ibigiye gusohoka biriya mwabonye rero byasohotse ni intangiriro hari ibyegeranyo byinshi cyane umuzingo baberetse ni muto cyane kuko investigation cyangwa iperereza bakoze ni rirerire cyane ni amapaji ibihumbi n'ibihumbi ku buryo bashobora bizabafata igihe kirekire cyane kugira ngo bakomeze kugenda biexpose cyangwa bashyira ku karubanda buriya butegetsi bwa Paul Kagame bwimakaje ingeso yo kwica guhonda abantu gucecekesha abantu gutwara ibya rubanda gukenesha abantu guhiga abantu kunyanyasa abantu ibi byose rero bikaba ari byo bigiye kujya ku karubanda aho nakihishe nabyo bahishe inyuma y'inyegamo byose bigiye kuzajya ku karubanda umuntu rero bita umunyamakuru w'intwari cyane William Ntwari akaba agizwe fondasiyo y'intangiriro yo guhirika cyangwa kuvanaho agatsiko atarimo kubyumva aba ariko twe twabamenyesheje yuko rwose bya FPR Inkotanyi nko twabwira tuti inyuma y'ibi byose Kagame na FPR dufitanye urubanza. Kagame yaricaye afata Abanyarwanda abicira ku gakano abakora nk'iby'ifundi igira ibivuzo yumvaga ko iminsi nk'iyi itazigeriza bari abantu muri FPR ntabwo bigeze batekereza ko hazaho iminsi nk'iyi ngiyi. None se nyuma y'ibibyegeranyo byatangiye kujya ku karubanda aho maradiyo hafi yose yo ku isi abanyamakuru 50 baturutse mu maradiyo atandukanye baturutse mu bihugu bitandukanye bakoze muri wino bashishimura ku mpapuro z'umweru ibintu bikomeye cyane abandi bajya muri za televiziyo ubundi bafata za kamera bavuga ibintu bikomeye cyane aho barimo kuvuga ukuri kwambaye ubusa. Burya mwabonaga umuntu bita Paul Kagame yigira uwahagaritse jenoside yigira umuntu ngo wazamuye u Rwanda wagize gute ati reka tubereke Paul Kagame icyo ari cyo. Bimaze kugenda gutyo rero reka tumanuke turi mu gatsiko uko byagenze kubera nk'uko nababwiraga ni insirika zirimo ziracika imirizo abantu mwize mwese mwize amashuri abanza umugani w'insirika mwabibuka insirika rero zirimo zirashya umurizo zirimo ziracika umurizo zikaba zahamagaza izindi nsirika nyinshi zitandukanye cyane abantu bize muri primaire mwibuka umugani w'insirika ni nk'ibi turimo kugenda tureba Abanyarwandakazi rero ibintu bikaba bikomeza kugenda bikomerana agatsiko byari bisanzwe bikomeye kuko intambara yo muri Congo ibamereye nabi cyane ibi byose akaba yanababwiraga ni umuntu bita Faci yiyemeje kuzafatira Demitri agatsiko haba mu buryo muri guerre economique guerre médiatique ndetse na diplomatie abatarabonaga ko rero umuntu bita Faci ibi byose abishoboye ubonye Kigali ivuze ngo ibinyamakuru biva mu bihugu 50 cumi na bingahe ngo by'ibihangange ku isi ndetse n'abanyamakuru bangana 50 bicaye bakagaruka ku mpfu zose ku karengane kose kakorwa na ziriya killing machine na bya bimashini by'ubwicanyi bya Paul Kagame. Abanyarwanda rero banakazi byose mu myaka ishize ingahe tumaze tubabwira tuti ngiye mfite surugabo buri munsi nkunda kubwira abantu kuri radio umwe nti nyuma y'ibi byose Paul Kagame na FPR na radio dufitanye urubanza wagira ngo ni imikino ariko nizeye ko mutangiye kubona ibimenyetso by'uko urwo rubanza byanze bikunze ruzabaho. Abibwiraga ko ari twebwe tuba tubivuga ngo nta kibazo ngo azajya aduhonyoza ngo inyundo ngo agende twicamo umwe umwe ariko murabona ko byose ibyo mwakoze byose kuva muri za 90 birabitse bigiye gutangira kujya bisohoka umunsi ku munsi ndetse aho tumwe kuvuga ngo abo bose babigiramo uruhare hari abibwira ngo Kagame arabaproteje ariko igihe atazaba atagifite ubutegetsi abo bose bazaturagurwa kandi bazashyikirizwa ubutabera.
nyuma y'ibyo biranyo byatangiye gusohoka i Kigali, bakaba batitiye bahinze imishyitsi aho twabonye nk'umuvugizi wa guverinoma yaba mukuru arinda cyangwa Macron, ngo ibi byose ngo birimo kuvuga ngo kugira ngo bya bihugu bikomeye cyane byahoze bibashyigikiye ntibarimo gutinya kubivu no kuvuga amazina, ariko twe turabizi ko ari Amerika, Ubwongereza ndetse n'ibihugu by'i Burayi byose barimo kuvuga byabashyigikiye mu byo bakoraga byose, ariko amahano bakoze akamara kuba menshi cyane, akababwira bati guys enough is enough, mugomba kugenda. Ibi byose nibyo twababwiraga ngo Abanyamerika ntabwo bajya gukoresha imyaka 30 igeze barakujugunya. Ntabwo Paul Kagame azakura neza, yaba yarakoze neza kurusha Mobutu watangaga diyama na zahabu na uranium. Ntabwo Paul Kagame yakoreye Abanyamerika neza ku buryo yarusha Saddam Hussein watangaga za metro kibe tutazi umubare wa miliyoni, ariko baranze baramusohora. Paul Kagame we bamukoresheje mu koreza intambara zose zo muri Kongo, none bamujugunye ku karubanda harimo kwiyakira. Banyarwanda Nyarwandakazi bakaba twabonye ku mirongo rero ngo yaba ari umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda bamukuru wenda bariya bati abari inyuma y'ibi byose turabazi ni bihugu bikomeye cyane bya Amerika birimo gushaka kugira ngo dufatanye n'intambara ya Fetchi Felix nawe ushaka kutuvana ku butegetsi, ariko ibintu bikaba byaje kugaragara ubwo twaje kumva noneho umuntu bita Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Vincent Biruta aho yavuze ngo biriya binyamakuru mwabonye ngo abanyamakuru 50 binyamakuru byinshi cyane byo ku isi yose byose ngo biriya ngo byanditse ngo ntago ari bo ngo ni ibihugu birimo kubasukuma. Nibyo tubabwira ko ubutegetsi bwa Paul Kagame buri kuri descente à 40 degrés, abo twabibwiraga ntago babyumvaga. Nkeka ko abantu benshi twabanye kuri radio umwe ku manda François ntacyo nababwiye mbere ku buryo ubutegetsi bwa Paul Kagame mu minsi ya nyuma burimo bugenda burindimuka, ariko nkunda kubabwira ngo izi ntore kazi zikiri inyuma ya kiringi mashini ya Paul Kagame bira bimashini by'ubwitonyi bya Paul Kagame, tubabwire ngo mumenye ko ejo cyangwa ejo bundi byose muzabibazwa. Kabare bagize gutya nabati turabizi rwose nta kundi bizagenda, ibihugu bikomeye bose bagurukiye icyarimwe bose, ariko ntibarimo kubivuga kabagiye na kure cyane, atangira no gushinja Jenoside ngo abategetsi b'u Burundi ngo niyo mpamvu ngo barimo kurwana cyane muri Congo ngo ni ukubera ibyo bakoze mu Rwanda. Ese hari ibintu biba ukibaza ibintu byose iyo bavuze bati Kagame yasenye urubyaro Rwigara ngo Jenoside, bati Kagame yishe Kizito Jenoside, yishe Rwabukamba Jenoside. Ibi byose tukatubona ko rero ka kabando twababwiraga ko umunsi umwe kazavunika ni akabando ka Jenoside yakubitishije abantu igihe kirekire cyane, baramwihorera nawe arashyukirwa avuna umuhengezo ubundi, none ageze aho ba bandi bamubwiraga bati iby'ukuri nta kibazo igihe cyose kituzanira iby'amabuye y'agaciro, none haje umuntu bita Faci atangira kugenda afunga za robine. Aka kanya rero umuntu bita Paul Kagame yigeze kuvuga ngo abo bahoranye muri FPR bagahunga ngo ni nk'umwanda ngo kwa kuri urya ibyo kurya umwanda noneho umwanda ukabisigaye ukabijugunya, yagiranyaga nabo bose ba Patrick Karegeya abandi bose bakayumba bakoranye nayo bakamuhunga no akerekana ko ngubu ari nka deshe, none urabona ko n'Abanyamerika nawe bamujugunye hanze nka deshe, niko birimo kuza twe turabizi aho byerekeza buriya. Niyo mpamvu arimo kubona barimo kwihamba muri Kongo ngo barebe ko hari icyo bavanayo bateze akaduruvayo, bagize icyo bafata bagafata nka guma wenda barebe ko hari ubundi ukuntu ibintu byarangira mu mishyikirano, ariko ubundi nk'uko turimo kubibona iyi ntambara ya Kongo yo barayitsindwa byanze bikunze, ariko kuri voie diplomatique naho baratsinzwe no kuri game médiatique byarangiye. Ahangaha ubwo batangiye gusiga amabyi y'ubutegetsi bwa Paul Kagame reka tuvuge tubyite uko byitwa, aba ba imperialiste baragukoresha ugakora ibyo ukora byose, uyu munsi wa nyuma ubutegetsi bwawe ibyo wakoze byose baraza bakabisiga amaraso kandi ntabwo baba bakubeshyera, nuko warabikoze bakakwihorera gusa kubera mu nyungu runaka. Akanya rero amaraso yose y'inzirakarengane Paul Kagame na biriya bimashini bya kiringi mashini bishe bigiye kujya ku karubanda n'ibyahishwe, arabibwiraga ko ngo byarangiye ariko byose bigiye kuzamuka. Mwatangiye kubona ba citizen ndashonga, mwatangiye kubona abo bose ibyabaye byose bagiye kubizamura, kandi investigation zakozwe n'amapaje n'amapaje, biriya bababwiye ni agace kamwe nta na kimwe cy'igihumbi cy'ibyo bazasohora.
Niyo mpamvu nanjye nkunda kubabwira ngo nyuma y'ubutegetsi bwa Paul Kagame hazandikwa za katuni nyinshi, hazakinwa amavidewo menshi. Niyo mpamvu nanjye nkunda kubabwira ngo Paul Kagame ni kopi kore y'umuntu bita Idi Amin, cyangwa umuntu bita Idi Amin ari muzima, umuntu bita Hitler. Kagame ni foto, ni kopi ya Hitler. Wumva ko ari igitangaza, agafata n'abanyarwanda akabagira ngo ibitangaza, bo bakumva ko iyo bajya kwica nta kibazo, bumva ko nta kibazo kizabamo. Ariko ibi byose ubona ko bigiye kugira ku iherezo, kandi bariya bose bijanditse mu bwicanyi, igihe cyabo kikaba kigiye kugera. Kongera tubwire za ntore zo muri diaspora, izo mwazibonaga muri Amerika ngo ziri muri za Rwanda Day, nibongere bakore Rwanda Day turebe uko bizaba bimeze, n'ihundura ririho ibinyamakuru mpuzamahanga byahoze bivuga neza Paul Kagame n'iterambere, n'umuhanda ukubuye wa kilometero zingahe, ariko wajya mu hanze y'uriya muhanda ugasanga abantu barimo baricwa n'inzara. Ibyo twabona ko mu by'ukuri bya byose mwabonaga abadiktateri bose, abicanyi bose bitwara nk'abamarayika, bakubaka ibishashagirana. Convention Center narayubatse mu maraso ya Congo, ibyo byose mwubatse ni ibya mahoteli n'ayanyu maraso ya Congo. Mufata amadeni amabiliyoni n'amabiliyoni mwubakamo amagorofa yanyu, mwicisha abanyarwanda inzara, none muri aho bigeze. Ariko ibi byose igihe cyo kwishyura kiba kigiye kugera. Tukunda kuvuga ngo ino se ntawujyana umwenda, Kagame mwene Rutagambwa ibyo yakoreye abanyarwanda afatanyije na Kilingi mashine, n'uyu munsi bakiri kumwe nabo dushobora kubabwira ngo igihe ni iki, kandi bitonde banyarwanda nyarwandakazi. Njya kubabwira ngo iki ni igihe kwitandukanya na Kilingi mashine, nyuma bakoresha ibyo byaha byose. Icyo tuzi cyo ni uko nyuma y'ibi byose Paul Kagame na FPR dufitanye urubanza. Ntore kazi namwe aho muri, mwirwa mutumwa bimarozi, mwirwa mutumwa guhungeta abantu, mwirwa mutumwa kwica abantu mu buryo ubwo aribwo bwose. Twababwira ngo ni ikibazo cy'iki gihe, kandi umwe kuri umwe mwe mwese muzabazwa ibyo byose mukorana na Kilingi mashine. Twebwe ibyitabwaho twarabirenze, kandi igihe cyose uzi ko uharanira ukuri, igihe cyose uzi ko urwana intambara y'ukuri, igihe cyose uzi ko urwana intambara y'amahoro, ntabwo ugomba guterwa ipfunwe n'abo bose biyemeje kuba bakirinda imashini. Umuntu akaba ari aho ngaho Kizito bakamwica, bakumva ko nta kibazo ubutegetsi bwiprotejaga, bakica Rwigara, abantu b'ibisambo bari aho ngaho, kumva ntacyo bibabwiye. Ariko igihe kirageze ngo ya majwi za roho zose zapfukiranwe, zishwe ntizibone kivugira, zaba badamu bishwe, baba basore bishwe, baba basaza bishwe, baba bagabo bishwe na Kilingi mashini ifatanye n'izo nkoramaraso n'inkoma mashi zabo, igihe kirageze ngo ijwi rimwe rya Ntwari Williams ryubakirweho fondasiyo izaza kubaza uburenganzira, izaza gushakukira ubutabera abo bose bishwe na Paul Kagame na Kilingi mashini yiwe, nabo bambari biwe bo muri za diaspora bagumye kumufashamo, bamufashagamo ibyo byose. Tubabwira ngo iki ni igihe kigeze ko noneho abo bose babigizemo uruhare mu buryo umwe cyangwa ubundi, mu buryo buziguye cyangwa butaziguye, igihe kirageze bazagira icyo babazwa. Banyarwanda, itonde ntakiraho, itonde ntakiraho. Intambara ku rugamba niyo mpamvu noga yihambaga muri Kongo yarazi ibirimo bigenda. Banyamerika turabizi ko bamubwiye bati time to go, we know, twe twaba tubizi kuko tuba tuyafite, ntacyo tutabibabwiye. Yamara ihamba muri Kongo ni ukwiyahura. Intambara zirakomeye muri Axe Masisi birashyushye cyane, Sadek miriyangaja birakomeye cyane, Axe ya za Rwindi hariya Kanyabayonga intambara zirashyushye, biturika n'ibiturika ndetse n'abazarendo ndetse n'abafatanyabikorwa bahagaze neza cyane. Umwana w'umunyarwanda arimo aratikirira, ariko ni intambara ya nyuma finali barimo kuko ofensive yatangiye kandi ntabwo izahagarara. Ibya Paul Kagame mwabibonye, iyi ntambara arimo arwana, irimo umutsinda, arimo amahesha abana ba Rwanda, n'iyi noneho ije igere mediatike ije gusenya agatsiko. Uyu munsi wa none umuntu wese ubarizwa muri FPR, ubarizwa muri Kilingi mashini, yakugiye igihe cyawo kigiye kugera cyo guhigwa bukware, kandi bimuzayibona. Burya bashobora kuvuga ati ntore kazi, mwaba mwarigeze mutekereza ko ibihe nk'ibi muzabibamo mu gatsiko? Mwigeze mutekereza ko hari igihe muzaba muhangayitse nk'uko mu gatsiko? Bahungabanye, bakubiswe bombe, bakubiswe n'inkuba itagira amaso,
akabyo ntimubwira ngo ni amaraso y'inzirakarengane, ni imiborogo y'abana mwasenyeye, zabannyahe zabihehe hose za Kangondo mutabishyuye mukajumya mu mihanda, ni imiborogo y'abantu mwishe mutwara imitungo yabo, ni imiborogo y'abantu mwishe kubera ko babwiye ibitagenda. Ibi byose akaba ari ijwi roho imwe y'umuntu bita Ntwari William igiye kuzamukirwaho, ikubakirwaho kuri ko gusenya ikinyoma cya RPF, ikinyoma cya Paul Kagame na kindi mashini. Ibi byose twari babwiye, kongera tubabwire Banyarwanda, diaspora, mwitekerezezeho. Iki ni igihe cyo kwitandukanya na Kiringi Mashini. Pasiteri Kare, nyuma ya Kagame hari ubundi buzima. Mwakagombye guhakana yo kwijandika mu bwicanyi. Badepite, muzabaza, muzabazwa ibyo mwagombye kuba mwarakoreraga abaturage. Basenateri, igihe cyanyu gishobora kuba kiri hafi. Muretse tubabwire ngo nabuze mbabwira ngo buri munsi nzajya nkotinya ngo Nkurunziza. Si Banyarwanda mwagize ubwoba, ba Kizito bagapfa abantu bagaceceka, ba Mushayidi bagafunga abantu bagaceceka, ba Karasira Aimable bagafunga abantu bagaceceka, abantu nka ba Cyuma Hassan bavugira rubanda abantu bagafunga abantu bagaceceka, ba Idamage Byamugaza abantu bagafunga bagaceceka, aho guhanze umwe zadufite kumva barishimye ngo ubutegetsi burakomeye bwa Paul Kagame. Nimugume hamwe kandi muhame hamwe, mukomeze kubera ko igihe cyanyu kirimo kiraza. Ntabwo ntekereza ko mwize mutekereza ko iminsi nk'iyi izabaho, ariko twe nk'uko nababwiraga buri munsi ngo mukomere mu Banyarwanda mpirimbanye, insinzi iri kuri side yacu. Binabibabwiye ntabwo nigeze mbabeshya. Kuri cyane ibiganiro byose twakonye kuri radiyo umwe, muzasangaho mpagaze ni hahandi, kandi insinzi narayiberetse, kandi insinzi irimo irasohora. Banyarwanda, Banyarwanda kazi aho turi kumwe, mujye mwibuka ko yari radiyo ya revolution, radiyo ubumwe, akaba ari radiyo ya MRCD, MRCD nk'uko bisanzwe mukaba muzi yuko ari koalisiyo y'ishyaka rya PDR Ihumure, rya Paul Rusesabagina, ndetse na RRM iyobowe na Kabuto Butoyi, nanjye François Mutuyimungu nkaba ndi mu bayobozi ba RRM, ndetse no mu bayobozi ba MRCD, Rwanda umuvugizi wungirije, ndetse tukajya tunababwira ko tuba no muri rya huriro rya RBB, aho naho tuba dutangamo umuganda kugira ngo turebe ko igihugu cyacu cyavanwa mu maboko ya iriya Kiringi Mashini. Nubwo bigaragara ko rwose imirimo yakozwe, nubwo bamwe muri mwe twe tugomba kuzaba ibitambo, ariko icyo tuzi ko nta rugamba rutagira ibitambo. Icyo umwanzi yarashoboye, icyo umupogame yarashoboza Abanyarwanda, ni ukubabikamo ubwoba, abantu bose bakagenda bagahungabana, abantu bose bakaba ibikange, ariko twebwe ibyo twarabirenze. Turavuga ngo niyo twebwe twapfa, ariko tuzira guhana ukuri, tuzira guhanira ukuri. Izina ryacu ntabwo rizitwa ibigwari. Hariho umuntu bita Nkurunziza yavuze ati, ikibazo ntabwo ari ugupfa, ikibazo ni ugupfa nk'imbwa. Izina ryawe ntihazagira umuntu uryibuka. Ikibazo ni ugupfa nk'imbwa. Izina ryawe ntihazagira umuntu uryibukiraho ikintu cyiza. Aha ni rero nkubwira ngo twebwe winjiye mu rugamba tubizi ko tugomba kuzarwana. Kagame yihutiye gushaka ibiturika no kushyira abasirikare benshi cyane, igihugu cyose arakimilitariza, abicanyi benshi Kiringi Mashini ahantu hose mu Rwanda, muri za Canada, muri za Europe, ahantu hose ku isi yose ashyiramo abo bicanyi bateruriza abantu. Ariko twebwe twashyizemo kurwanisha ukuri, kandi ukuri ugenda buhoro. Ari byo Kofi yarimbye ati, ikinyoma gifata esanseri kikagerayo vuba, kikayica, kikayikoroza, kikigira igitangaza. Ukuri gufata esikari ukigendera buhoro, ariko iyo gutungutse ibintu byose birabomoka. Ibi byose niba twagumije tugenda tubizamura buke buke, aka gakanya ntabwo tukiri twenyine. Ubona ku isi yose itangazamakuru ry'isi yose ryahagurukiye ubu bwicanyi bwa Kiringi Mashini. Umuntu bita Paul Kagame n'abamukikiye bose aka kanya bagiye kwinjira mu gisebo cy'igihe kirekire cyane. Hago umuntu wiringiye Paul Kagame, njya nkunda kubabwira ngo abiringiye Paul Kagame no kwiringira inkumi mu nzu ubwo agiye gutabara. Banyarwanda mukomere, mpirimbanye mukomere, twongere dusuhuze impirimbanye zacu aho zifungiye hariya muri Mageragere. Tuvuge Intwari Aimable Karasira, Prof Aimable Karasira, komera turi kumwe. Cyuma Hassan, komera turi kumwe. Mubavutewo, komera turi kumwe. Ivone Idamage Ryamugwiza, komera turi kumwe. Umuntu w'intwari, twibuke intwari Mushayidi Dewo, tukubwiye ngo umuntu w'intwari ejo cyangwa ejo bundi buzacyana yandi. Kandi ikishimije mwibi byose nuko uri muhagaze mu rugamba rw'ukuri, muri kuri side y'abanyakuri, kandi nkavuga buri munsi ngo
insinzi iri kuri side yacu ibya kinigi mashini na Paul Kagame na RPF yiwe twababwira ngo ni ikibazo cy'igihe ariko insinzi turimo turayikoza imitwe y'intoki banyarwanda nitandukanye n'iki kibi banyarwanda bibashuka ngo mujye guhemukira bagenzi banyu kuko nyuma y'ibi byose hazaba urubanza nongera mbisubiremo nyuma y'ibi byose Paul Kagame na FPR Paul Kagame n'aba bambari biwe muri diaspora birwa bamamaza ubwicanyi bwiwe babuhishira ukababwira ngo ejo cyangwa ejo bundi hari byinshi uzabazwa nimutabazwa n'abanyarwanda uzabazwa n'abaturanyi nimutabazwa n'abaturanyi uzabibazwa n'isi ariko icyo nabwira cyo mwabaye ibigwari abaceceka abantu bicwa mureba bamburwa ibyabo mureba abantu bateshwa umutwe mureba kubera ko biri mu nyungu zanyu n'imiryango yanyu iri ku butegetsi igihugu kigeze aho kiri mu ntambara kigiye no gutsindirwamo nyuma yo gupfusha abana b'abanyarwanda benshi cyane ibyo byose tubabwira ngo hazaba urubanza nyuma y'ibi byose murakoze rero mwe kumwe nanjye François mutuye mu ngo ku buyobozi bwa radiyo umwe nk'ibisanzwe ibiganiro bya radiyo n'akadashira kandi mujye mwibuka gukora subscribe share kandi musige na message mu commentaire kugira ngo tumenye uko ikibazo cy'ibiganiro kiba cyagenze munyihanganire rero ngo harimo amagrippe niyo mpamvu mwumva ntavuga neza ako ku rugamba kondisiyo tukaba turimo iyo ariyo yose eta tukaba turimo iyo ariyo yose tukababwira ngo banyarwanda banyarwandakazi umunsi n'umwe insinzi iri ku ruhande rwacu kandi uruhande rw'ukuri abigize baza kiringi mashine aho muri hose mwaba hanze muri diaspora mwaba imbere mu gihugu twababwira ngo umunsi n'umwe ibi byose tuzabibabaza murakoze.